Yesu ni wowe musambonyemo amahoro nifuzaga, najyaga nyashaka sinyabone, ngasuhuza umutima iteka. None ni Yesu maza wenyine, nta n'izina nemera, kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. Ndabasuhuze mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV. Je mu kiganiro cyo kuganira namwe mu bintu bisanzwe, dusanzwe tuganira ku bijyanye n'uru rugendo rwo kujya mu ijuru. Uyu munsi mfite ikiganiro cyitwa ijuru bajyamo n'ijuru tujyamo. Iki kiganiro tugiye kuvugaho uyu munsi, ariko mbere yuko twinjira muri gahunda reka tubanze dusenge. Turagushimye Mana, turaguhimbaje, tugukize hejuru, uri Imana nziza, uri Imana igira neza. Wavanye Abisirayeli mu Egiputa, wageze i Kanani, bambukiriza aho umutse ifarashi n'ubuhetsi biraha mu nyanja birenza amazi, usenyagura inkike z'Yeriko ntaho gufashije, ubamba ijuru nk'inyegamo, ubundi uribamba nk'ihema ryo guturamo. Ninde utakwikubita imbere, ninde utakuvugira, ninde utagupfukamira. Reka tugushime kuko waturamukije muri aka kanya, ukatuzana kuri umurimo w'icyubahiro wo kukuvugira. Hari abavugira ibindi bidafite icyubahiro, ko twe turi kukuvugira. Turagusabye ngo wigaragaze muri aka kanya, ubane natwe, uce muri tubwire bwoko bwawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye nitwa Bosco, ndi hano muri Canada, turi kuri The Book TV. Ndasuhuza abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda, abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari Bugande, abari mu Tanzania, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari muri Afurika muri rusange, abari i Burayi, abari muri Australia, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari ahantu hose batwumva kandi bakadutega amatwi, bavuga ururimi rusa n'urwacu cyangwa rwacu, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Nkuko namenyereje, nkunda kuza kuganira namwe, niwo murimo Imana yampamagariye muri no minsi wo kuza kuvugana namwe no kuganira namwe ku bihe tugezemo, ibihe turimo, kuko harakwiye abantu nkatwe, harakwiye abantu bitanga bakibutsa abantu ko turi mu bihe bya nyuma. Nkuko nabwiye rero nitwa Bosco, turi kuri The Book TV. Ikiganiro tugiye kujyamo gifite umutwe uvuga ngo ijuru bajyamo n'ijuru tujyamo. Mbere yuko ninjira mu kiganiro, ndashaka kumara abantu impungenge, kubera yuko mfite ikibazo cy'abantu bampamagara. Hari abantu bampamagara, abantu baca mu gikari bakanganiriza, hari abantu bampamagara duturanye hano hafi ahangaha, bampamagara bambabwira bati ibyo wagiyemo n'ibiki, uri guta igihe muri ibyo ngibyo kubera iki, washatse ibindi bintu ukora ukareka kujya muri ibyo ngibyo. Bakandangira amazu aho ariyo kugurwa, bakandangira aho inyama, aho inka zaguye, ngo tujye kugabana amatako y'inka. Bakandangira ahantu haba hari za divayi zidahenze, uretse ko jewe ntayinywa. Bakandangira hari ibintu byinshi, bati buriya muri Costco hari ibintu, hari umuceri mwinshi udahenze, hari imboga zidahenze, hari n'imyenda y'abana. Bati kandi hari n'utuzi ahantu hirya no hino, hari utuzi. Bakambwira ahantu henshi hari utuzi, bati wavuye muri ibyo ngibyo ukareka kuvuga ibyo ngibyo, ukareka guta igihe, ukaza ukabaho nk'uko tubayeho, ukagura inzu nziza, ukagura pisine, ukagura imodoka nziza, ukagura imyenda myiza. Uretse ko menya nta wandusha imyenda myiza, hari ni bakeya.
ukagura ibintu byinshi nk'ibyo byo bya materiyeri kugira ngo wereke abantu uko ukize, ukajya no kuri Facebook ukifotoza ukiyereka abantu bo mu Rwanda ko wagezeyo n'abandi bo muri Afurika ko wagezeyo. Abo bantu barampamagara ari benshi cyane bagatekereza ko ndi umukene, ko ndi umuswa, ariko n'abatindi bo kubabarirwa ari bo. Reka rero mbabwire ngo sindi umusazi, ndi muzima, sindi umuswa, ndi umuhanga, kandi namenye Imana, kuko ubwenge ni ukumenya Imana. Kuba Uwiteka niko nibwo bwenge, kandi kuva mu byanyu ko kujijuka. Ndi umuhanga cyane rero, sinavangiwe, mfite ubwonko butenze neza, ubwonko butenze neza cyane cyane, ndabwemera, ngiye ubwonko bwanjye ndabwemera. Ni ubwonko ushobora kujya gushakamo ikintu, ifraze yavuzwe nko muri 1993, ndi imbere ya refectoire harya muri Mer du Verbe. Refectoire yari ikoze mu birahure cyane, hari saa sita, ibiryo biterekeranye, directrice akaduhagarara imbere. Sinzi impamvu yakoraga ibyo bintu, kuduhagarara imbere kandi turi kureba ibiryo, agashaka kutubwira amagambo y'ubwenge kandi azi ko abana baba bishonzeye. Ariko icyo gihe akavuga ijambo nkarifata nkarifunga. Directrice ni namwibutse, yitwa Pierre de Verone, yari yarize i Roma, ni umwirabura, ni umunyarwanda nubwo mva gutyo, ariko yarazi igifaransa cyiza. Ejo navuze ijambo ryiza, yavuze avuga ngo Romain n'orange amero dernier mot. Ni ubwonko bwanjye rero njya gushakamo iryo jambo nkaribona, nkarizana, ryavuzwe muri 1993 ahantu nk'aho ngaho, nkibuka na context ryavugiwemo. Ubwonko bwanjye ni ubwonko bwiza cyane Imana yampaye, ndashimira Imana ko yampaye ubwonko bwiza budatokoje kandi butenze neza. Sinavangiwe rero, ubwonko bwanjye butenze neza, ubwonko bwanjye butenze neza ku buryo bwibuka amafraze ya ba Montesquieu na ba Voltaire n'aba Eisenhower n'abandi benshi cyane, na ba Rothschild, bose nkabibuka, nk'uko ibyo bagiye bavuga, nabisomye mu gihe gitandukanye mu bitabo bitandukanye. Ubwonko bwanjye butenze neza, ntabwo ndi umuswa, ndi umuhanga, kandi sindi umusazi, sinanavangiwe. Ubwonko bwanjye butenze neza ku buryo ushobora kujya gushaka mu gitabo cya France Fanon, nkashakamo amagambo nkayahuza n'imirongo yo muri Bibiliya, kandi bikagenda, kubera ko nzi yuko ukuri kutagira umupaka. Kuri no kugira umupaka, buriya ntureba amagambo Yesu yavuze avuga ngo muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba watura. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ni amagambo yavuzwe na Plato, kandi Plato yabaye imbere ya Yesu imyaka 400. Yavuga muri filozofi yise Allegorie de la caverne de Plato, ntabwo nayisubiramo, muzajye kureba Allegorie de la caverne de Plato, aho yerekana ukuntu abantu bari bafungiye mu cyobo bakaza gusohokamo bakabona ukuri, bakamenya ukuri kukaba watura. Yesu rero nawe yarabivuze, kandi na Plato yarabivuze. Ndabizi rero ko ukuri kutagira frontiere, ntabwo kugira umupaka. Niyo mpamvu ushobora kujya gushaka amagambo ya France Fanon nkayazana mu by'Imana bikajyamo neza. Ubwonko bwanjye butenze neza, ntabwo ndi umuswa, ntabwo ndi umuswa. Bantu mwe mumpamagara, bantu mufite nimero za 450, 438, 514, 541, bantu muri nanjye vuga ngo murabaswa. Imana imbabarire, ntabwo murabaswa. Ubwenge bwanyu naho bugarukira ku mazu, bugarukira kuri za piscine, bugarukira ku nyama na za divayi, no ku mamodoka, no ku bagore beza, naho bugarukira, niho bugarukira. Mbabarire kubabwira gutyo, ariko ubwanjye buragenda bukagera kure, bukarenga ibyo ngibyo, ukamenya ko ibyo ngibyo ari iriziyo izashira, bugakora icyo bwatumwe. Hari umugabo witwa Mike Twain yaranditse, aravuga ngo iminsi mikuru y'umuntu ni ibiri: umunsi umuntu avukiyeho n'umunsi asobanukiwe icyatumye avuka. Yasobanukiwe icyatumye avuka akakinjiramo, agikora neza cyane. Niyo yakimara mu icyumweru kimwe bakamwica, agenda yishimye. Ikindi rero, sinshonje, simbuzaho gutura, sinambaye ubusa, nambaye neza. Mujya mubona amakositimu mpinduranya ariho na za broche za zahabu. Ngiyi broche aka nkaguru kwako kaba gakoze muri zahabu, nkaguru kwako nkagatenga kuri nze kuri costume yanjye kugira ngo nyicyubahiro kirenzeho. Ibyo nibyo murimo ndabizi, jewe ntabwo ndi umuswa, ntabwo ndi umuntu umuswa cyane, ntabwo ndi umuswa.
nkambara za Benjamin Moro, amakositimu nkunda kwambara y'ubururu aba ari Benjamin Moro. Iyi ngiyi sinibuka neza nkeka nyifunga. Mfite amakositimu menshi cyane sinzi ko namba naragiye nyagura. Okay. Nagira mbabwire rero ngo ntago ndi umuntu sinambaye ubusa simbuza aho ntuye mu nzu nziza muri appartement nziza cyane, appartement ifite etage. Ni bake mu banyarwanda batinyuka appartement ifite etage. Shobora kuba nyishyura n'amafaranga arutayo wishyura inzu wowe waguze. Ariko nishobora nakoze jewe kubera ko na appartement yegera amashuri y'abana banje, yegereye parike, yegereye ibintu byose nshaka ko byegera. Ngere ndayishyura rero nahisemo kuyishyura, wowe hitamo kugura inzu. Nishwa mu buzima nishwa. Hari igihe nigeze gutega metro, nicara muri metro ngiye ko nabona nicaye nigaga muri HSC, Hautes Études Commerciales. Rega narize cyane jewe, narize ntago ndi umuswa. Niga gestion de projet muri HSC hane Montreal. Ni HSC iri mu mashuri 10 ku isi meza yigisha gestion. Uwo mwarimu rero, umwarimu atwigishaga gestion de changement, tukuzana muri metro. Ndamaza nese burya nta modoka ugira. Arambira ngo imodoka y'iki? Ni umuzungu nyine, imodoka y'iki? Ndago mbivuga mu gifaransa kugira ngo ntaza gutinda. Imodoka y'iki? Ngo se ko umuntu umukire ukora amafaranga yo korera kuki tugenda muri metro nkatwe. Ngo none se ngo parte bayange kwiri hejuru ya metro, kandi ngo HSC n'amashuri yande nigishamo kabansohoka ninjira mu ntuze muri building z'ayo mashuri ngo icyo ngurira imodoka niki. Ntabwo rero ndi umuswa, si nkeneye inzu nk'uko ikeneye. Nimba uyikeneye kuko ufite folie de grandeur, yewe ntabwo nkeneye kuko mfite ibyo bimpagije. Ntabwo ndi umuswa rero, ntabwo ndi umuswa, nta nubwo nabuze aho gutura. Kandi burya baravuga mu Kinyarwanda ngo umuntu abura se ntabura shebuja. Nahisemo rero databuja kandi mwiza, kandi arampemba neza buriya nuko mutabizi. Nako bamwe nagiye bibabwira murabizi. Ubu ngubu mfite umwaka wose nicaye mpembwa amafaranga angana nayo nahembwaga nkora. Uko Imana yabigenje sinakwirwa mbyinjiramo, ariko ni bwa bwenge bwanjye. Narasohotse mvuye mu kazi ngeze muri cafetaria, barambwira ngo ntuze ngo resources zimene ngo aragushaka. Ngo biguhiriyeho ngo bagiye kukwirukana. Sinzi ibageze ngo bagiye kunyirukana icyo gihe, ariko hari ikibazo kindi twari dufitanye na resources zimene. Ndangiriraho ngane se wa mugabo we, kuba wirirwa ufunga amacupa, icupa ririmo gaz comprimé rigufungukiyeho tutabona n'ifu. Ubu umva gutinya wagomye ari jewe nagombye gutinya umuntu duhumeka mwuko umwe dusa tumeze kimwe. Ari nawe ari jewe ari nawe wagombye gutinya ibyo yirirwamo ninde? Kucyo wambwira ngo ndatinya? Mpita nisekesha nigira umusazi, ndamanuka ndaseka cyane, ndamuseka na wahinduka umusazi. Ndamanuka nirambika hasi, nari nambaye casque nayigwa hariya nisekesha nigize umusazi. Nyine muhindura umusazi, umuzungu aratumutwe ahita ajya kundega. Agiye kundega ntabwo namenye yagiye kundega, ahubwo nagiye kubona ninje muri ya nama nanzi ko igiye gukora ibindi bintu. Numva aramwe ejo ngo kuki wasetse ngo ugaseka ngo kwikubita hasi ngo birya bintu babikoreye iki muri cafetaria imbere y'abantu. Ndabubwira nti ikintu cyashikije urakizi, ni nuko uwo mugabo uriya mugabo nasetse yarari kumbwira ngo ubwo wampamagaye wowe nk'umuntu ngo mfite akaga ngo ugiye kunyirukana, ngo nari nkwiye kugira ubwoba, sibyo? Ndamubwira ariko se ni gute na kugira ubwoba wowe utagira ubwoba wiri gufunga amacupa ameze nka bombe comprimé ishobora kugushwanyukira mu maso ugahita upfa cyangwa kwica n'abandi bose mutumwe mugize, kandi na gaz uri gukoresha ari gaz iri danger. Ni gute rige nagira ubwoba we ntugira ubwoba cyangwa nta bwenge ifite? Ahita ngo Bosco ngo s'il te plaît, avuga yoroheje ngo s'il te plaît ngo no fais jamais des choses pareilles. Ese yumva ko mfite ubwenge burenze hejuru, ahita ambwira ati umbabarire ntuzongera gukora ibyo bintu, ntuzanababwira ibyo bintu ko ari biriya bintu ko ari danger, uzabareke bapfe. Kandi koko barapfa hari abadapfa ko kanya. Hari uwo twakoranye akajya yakoraga umunsi nijoro bakamenya amafaranga ntabone nuko ajya kuyarya, umugore ashatse bagatandukana kubera gutunda amafaranga.
igihe kiragera nasanze ngo amazemo imyaka 30 n'ingahe agiye kujya muri ntuze muri retraite barambwira ati giye muri retraite ati turi mu nyongere y'imyaka 3 ati ndumva nashaka kugenda ati ku inshuti zanjye nta nubwo yari yarabonye umwanya wo gukora inshuti ati inshuti zanjye zose ziri hano bamwongeraho imyaka 3 bagiye kubona mu mezi 6 yakurikiyeho bagiye kubona bona turitse ibintu mu mutwe gutya mu mutwe bikajya bishyira bimera nk'ibishuti umujyaye kwanga basanga ni kanseri yamurenze ahita apfa barapfa yarambwiye ati ntuceceke ntuzabibabwire ukabyarawe ntuzongere gukora ibintu bimeze gutya ntabwo nzongera kubikora hanyuma hashize igihe nyine bambwira ibintu nuko byanze duruwa zanjye barambwira bati turakwirukana ntimunyirukane barongera abanyandika bati dore kujya ku kazi ntisinjyayo ibisinjya kubikora bati turakwirukana ntimunyirukane barambwira bati ku bwa gatatu noneho n'ubwa gatatu turakwirukana ntimunyirukane ni kandi ni jewe ndabona ibyiza ariko mwanyirukana pour le bien de l'équipe kuko barusha ubwenge baranabaswa cyane ahita agiye kunyirukana ahita yandika urupapuro rumpesha saleri y'umwaka wose kugira ngo nceceke ibyo nabonye ntago ndi umuswa yo no ndi umuhanga je suis ingénieur moi ntago ndi umuswa ntago ari uko nabuze icyo ndya umusaza wajya guterera iwacu abantu abana bakamuseka ko yaranutse cyane agahita bamubura abana banjye ngo nimugira ngo nuko nabuze icyo ndya ngo ahubwo ngo ni inzoka yanjye ariko rero ndashaka kubabwira ko ntago ndi umuswa umuntu w'umuhanga cyane ndi umuntu w'umuhanga ubwonko bwanjye butenze neza cyane kandi Imana nayo irabuzi yabufashe bugwate nyine kugira ngo ibukoreshe muri ibi bihe bya nyuma yego none se rumva ndi umuswa nababwe amafaranga nahembwaga 52,000 uwo mugabo yarabinyandikiye kugira ngo nceceke ibyo nabonye mpita nicara mu rugo ubu ndabyuka nkajyana abana mu ishuri abana banjye barishimye baranezerewe kuko mba mpari navayo ngaparika imodoka hariya muri parikingi mfite parikingi yanjye nta wundi uyijyamo nkinjira mu nzu ngakora icyayi namara kugikora nkasoma ibitabo namara kubisoma nafite ikiganiro ngomba gutanga gitanga n'abandi ndi ku cya prodinga nkajya kuri piano ngacuranga narangiza nakuvana niwe nkaryama narangiza ku mugoroba nkibuka ko ngiye ngomba kujya gushaka abana nkajya gucyura abana nkacyura umugore amafaranga ndayafite rwose nubwo ntashaka ko muhamagara ngo muyanyake abantu bari buce mu nze bakahamagara kuyanyaka kandi wumva ko nyafite igihe gitoya igihe nikirangira nzasubira mu kazi ikindi barambonye abazungu ko ndi umuhanga barambonye bakoze ama connection yitwa buri intelligence artificielle irakomeye cyane wabona ibitabo nirirwa ngura babona aho mbyerekeza ibitabo bigiye bigenda bijya gusa baza bakora connection wabona afite na chaîne ya YouTube nuko nta itavuga mu gifaransa barayifunze ubundi barangije ariko ati uriya muntu ntabwo tumushira amakenga kubera ibitabo agenda agura turabibona kuko mba migura hari nye ibindi bigura nkoreshe karita yanjye bakabona ibitabo naguze barangije ngiye ko nabona baciye ku muzungu duturanye ukora ujera bibliothèque nini ngo mwandikire umuhakazi muri bibliothèque kugira ngo abone umwanya atazongera kubona umwanya wo gusoma ibitabo mfite email impesha akazi muri bibliothèque yewe ntago ndi umuswa yewe mujye muhamagarana hagati yanyu muri ayo manimero mubwirane muvugane ko ndi umuswa mubigumane nyine hagati yanyu sibyo ariko ntihakagire umuhamagara bimbwira jewe yamamagara ngo Bosco ngo wabaye umuntu w'umugabo sha ngo je wundi ko naguze inzu ngo je wundi naguze inzu ngo nawe ukagura inzu nimba ubona imbere yawe ukabona ufite imyaka 30 yo kwishyura ngiye nkaba ntayibona icyo nshakaho n'iki jewe nimba ubona imbere yawe guhera no munsi ukabona ufite imyaka 30 yo kwishyura ngewe nkaba ntabibona icyo nshakaho n'iki cyo ntabyo mbona nta myaka 30 mbona imbere yanjye yo kwishyura inzu giko cyane ukora uburetwa umuntu nko kandi yamaze gufata inzu ntushaka kumubwira ngo urwo rukingo bagiye kuguterura guteza ibyaha batise nindu reka nkabakanyirukana ku kazu inzu nafashe bizagenda bite abati ni murutere naha murushyire naha ati murashaka no kurutera ku kibuno bakamanura ipantaro bakarutera ku kibuno ati murashaka no gutera kuri me partie intime kuko nta kuni mfite nta shwa mfite kora ko mfite inzu nafashe
ati nimutereho. Nimba mwumva mushaka kwizirika ibyo biziriko bikabazirika ahantu hose kugeza nyine aho ko mudashobora kwiyagamburira, ubundi ibyo bakabaha amafaranga mukiyubakira ibyo bita cage doré. Cage doré ni nka cage y'imbwa, murabona cage y'imbwa ikabikoze muri zahabu ariko ari cage nyine imbwa ifungiranye mo imbere, cyangwa se serire doré. Nta kibazo ni mubijye mu gihe ntabwo ari uko mbibona, mu mbabarire ntabwo ndi umuswa. Ntabwo ndi umuswa. Mfite mushiki wanjye niwe muhererezi wacu, nigeze kujya kuri ntuze ye kuri status ze ngira ngo ndebe ko afite ubwenge, kuko nige namurihiye amashuri, nayo ndebe ko ubwenge bwe bugenda neza. Sinavuga ubwenge bwo kwandika bya bindi yize mu ishuri, ubwenge bwe bugenda bukura mu bwonko. Ngiye kuri status ze nsanga yanditseho ngo kubera iki banke ikorera mu nzu y'inkodeshanyo kandi ikaguriza abantu amafaranga yo kugura amazu, kandi murusha imyaka 20 irenga. Mbona ko umwana afite ubwenge. Icyo kibazo wari wakibaza wowe? Muza abantu bateye crise économique yo muri 2008, iyo bise crise immobilière muri 2008 muri Etats-Unis. N'abantu bagabanije nk'ubwenye. Hari banke, haragamu kakoraga muri banke kitwa Fabrice, kariyise Fabule, kuko kakoze equation kayigurisha ku bantu b'ibigoryi, noneho bagaha amafaranga menshi, karakira cyane, bagaha des millions. Kakoraga muri Goldman Sachs, ntuze banke ikomeye cyane y'abangaba. Noneho karaka mathématicien k'Agafaransa, kayigurisha nyine iyo equation mathématique yo gutanga izo credit, kayigurisha ni n'amabanke, bagaha des millions kita Fabule. Noneho haza abandi bantu b'abakirutier hypothécaire barusarura mu nduru, bakajya bagenda bagafata abantu ze babimigira bakora akazi ko guheha abantu, sibyo? Abandi bakora akazi ko gutwara imizigo, ko guterura ibikarito, bakabaha amakrede y'amazu badashobora kuzishyura, bakinjira mu bantu b'abastributizeza b'abagore b'abakobwa babyina bambaye ubusa, bakabaza amafaranga binjiza, bakabibabwira, bagafarisifiya ibipapuro bivuga ko ari abatravailleur autonome ko binjiza ayo mafaranga, bakabaha amazu barayanyanyagiza. Bagiye kubona biteye crise ikomeye, ariko abahanga babaga bazi birimo, bazi n'amafaranga hano ari kugenda yinjira. Hanyuma crise nyine n'abamaze arabananira kwishyura, abananiye kwishyura babeneyo bamaze gutwara n'udufaranga bari biyaribitseho n'utundi twose, baragaruka barayisubiza, byo bitaro crise de finance. Abo ngabo ariko se ubuse nzanye mbabwira ngeze he koko? Ntago ndi umuswa. Kandi ntekereza neza, ntago mba nidorozi. Iyo mvuga ibintu ntago mba nidorozi. Jure amaso yanjye ukunda meze, urabona atari amaso y'umweru dede? N'amaso y'umweru dede ntagatukura. Ntago nge mba nidoroze, sibyo? Mfite uruhanga rurabagiranishwa n'ubwenge. Ntago ndi umuswa. Dore uko ninjiye rero muri uyu murimo, mutagira ngo ninjizemo uko mbonye. Ndavuga nk'akantu gatoya. Imana yagiye imbwira ko ngomba kureka ibyo ndimo nkayikorera, nkakora ibyo ndi gukora ubu ngubu. Ntago ndi bwinjire muri iyo ntuze, muri iyo témoignage. Imana yagezeho intumaho umuntu w'umukameroneze, uzamfatira imbere y'intuze ya centre d'achat, arambwira ati hagarara nkubwira iby'Imana yambwiye ko nkubwira. Ndahagarara, aranambwira ngo kubwo umurimo mwiza Imana iguhamagariye, ntuzongere kunywa divayi. Ndabizi ko wajya guyinywa divayi itukura, kandi koko narayinywaga. Nagezeho mpamagara abantu bo mu Rwanda b'abapasiteri mu nsengere, nasigaye nywa divayi itukura, kandi ntago nshaka kumenya kuyinywa. Ariko guhera umunsi numvise Imana ibimbujije, nahise ntangira kwibwira Imana ngo nijya nyibona nge ngira isesemi aho iteretse mu mamagaze. Niko byagenze. Kunywa divayi itukura cyangwa kunywa inzoga ntago reka no kubyinjiramo, kuko murabizi ko Yesu nawe yayinywaga.
ko Nowa nawe yayinywaga. Ntago reka bya bindi byose ni amadoctrine y'amatorero, reka no kubyinjiramo ibyo ni ibintu birebire. Maze kubona rero ko bampaye ibyo 52,000 kuri konte, ntago bamshyire kuri konte, bagenda babimpa buri nkuko nahembwaga nyine bayohereza nkuko nahembwaga saleri, ntago bayanshyiriyeho rimwe. Nahise njya vuga ngiye kwiyandikisha mu ishuri ryigisha imibare na informatique. Hari ukuntu bavanga imibare na informatique babyita data science, science des données. Noneho bagakora ukabura umuhanga mu bintu byo kwanaliza ibyo bita amasoko. Ndabyandikishamo, mbyandikishijemo mu ishuri ryabyigishaga, bamyaka ibyangombwa byose ndabitanga kuko ngiye mfite nationalité canadienne, ngiye mfite ibintu byose, nta kibazo mfite kindi. Ndabitanga, naranize hano, nuko baranyemerera, bati none uzaze gutanga ibyangombwa biro original. Ndagenda ngiyeyo, ndabanza mburaho mparika, njya gushaka mparika, ndahabona, ndagenda ninjiyeyo, barambwira bati tugiye gukora inama, barambwira ati désolé, ati ikintu ati ishami wiyandikishijemo niwe wenyine waryandikishijemo kandi kuryigisha birahenze. Nagomba nanjye kwishyura 12,000 by'amadolari kugira ngo wangishe umwaka umwe gusa. Kuryigisha birahenze, ntabwo twakwigisha, shaka irindi shami muri aya twigisha ubare ry'ujyamo. Ndabana nta rindi shami njyamo, ubwo byarangiye simbijyamo. Ndasohoka ngeze hanze, shatse imodoka aho nayiparitse ndayibura. Nyibuze mpita mbona ko bayidoromorotse. Kuva maze imyaka 9 hano ntwara imodoka, natwaye imodoka nyuma y'imyaka 2 gusa maze hano, bari batarandomorokera imodoka kandi imodoka ijya kuba nshyashya. Nuko ndaranyishaka ijoro ryose, kuko ukuntu bakora iyo bayitwaye bashaka kugumya kurenza iminsi, bakongeraho iminsi, bakongera amafaranga kugeza igihe hari nabo zinanira kujya kuzizana bakazitwaramo, bakajya kuzijugunya, bakajya kuzigurisha. Ikintu byagenze, nahise naranyishatse ijoro ryose, nyibona nka 5 z'ijoro, ndayishyura amafaranga banciye ari menshi. Ndangize ndataha, ngeze mu rugo mbwira Imana nti wambujije akazi, mubizi ko wambujije akazi, nta nubwo ushaka ko niga se noneho kugira ngo byibura uyu mwaka ngiye kumara mu rugo, byibura ni mfite ubuhengekero nshobora guhindura akazi ngiye mu byo nshaka. Nanjye umuntu wize data science hano ashobora guhembwa kugeza mu 116 ku mwaka y'amadolari ari umwe, yakube urasanga ari miliyoni hafi 80 z'amanyarwanda ku mwaka. Nuko Imana ngiye kuryama ndota nambaye ikabutura n'ishati bya bindi byo muri primaire bya kake, ariko nibagiye gufunga lisani y'ikabutura. Noneho mbona umuntu amagaza imbere arambwira ngo nturebe imyenda, anyereka amakositimu meza, amakaruvati avanze neza ajyanye n'amashati n'ibiki byose. Dore imyenda agomba kwambara uri kunkorera, none uhisemo kwambara iyo ngiyo, funga lisani neza rero, dore wayibagiye gufunga lisani neza, hanyuma ujye mu byo ushaka kujyamo. Bwarakeye mpita numva icyo Imana ishaka kumbwira, hanyuma njya muri ibi bintu ndimo rero. Nagira ngo rero mbabwire ngo ntaciye kure cyane, ngufate umwanya munini mbwira abantu bose mbamara impungenge, baba bari mu Rwanda, baba bari Burayi, baba bari hehe, cyane cyane abaduturanye hangaha muri Canada, bafite za nimero nababwiye, nabivuze en extension kugira ngo mubashe kubyumva. Shatse nabivuga en compréhension, bivuze en compréhension abanyarwanda mutuye hano munsi mumpamagara cyangwa mumvugaho, mumbwira ngo nimve muri ibyo ngibyo njye mu byo mushaka ko njyamo kugira ngo yerekane ko nareyishishe. Ndabiyamye umva, ndabiyamye nahisemo umwami nkorera kandi amfashe neza. Ndabiyamye rero, umuntu aburase ntabura shebuja, nahisemo databuja mwiza. Urumva, mwe mushake basobuja bandi, mukora amafaranga, mwubaka amazu, mugura amapisine, mugura. Ndabiyamye rero jewe, reka ndangiriza aho ngaho. Urumva neza, ntabwo njya mu bintu byinshi cyane. Haleluya. Mumbabarire nari natwawe cyane ndi kubwira abantu bamara impungenge. Mu ijambo rimwe ndeka mbwira abantu ko j'ai tout ce que j'ai toujours voulu ici même. Ni ijambo ryavuzwe n'agasimba kitwa Surikate muri filime yitwa The Lion King. Aho gasimba kari karafashe
muri community yako barakagerageje bakajya bagaha ibintu bikakananira bakabwira ati noneho ni wowe ugiye kuzajya urinda teruwari tugira, hanyuma ukajya ureba hejuru ukareba nimba ari igisimba kije kiturwanya ukatubwira. Karibagirwa kubera ko kahoraga kibagiwe umwanzi watwo yinjiramo aratwicara atumara na teruwari bikubita hejuru. Agasimba karebye neza akabona nta mwanya wako gafite aho ngaho, akabona ibyo kagerageje byose birakananiye, gahita gafata urugendo kati ndigendeye. Karagenda, nyina aragahamagara ati garuka mwana wanjye, ati no, gahita gafunga amatwi kariruka karagenda. Karagenda kagera ahantu gasanga kahurira n'imvubu, kahurira n'intare, gasanga ni ahantu heza cyane, ahantu hari imigezi myiza, ahantu umuntu arya ibyo ashaka nta kibazo afite. Kabona kandi nako kazi ubwenge muri two dusimba twose, kakajya kariko kayobora kagera bangwa akuna matata. Burya bindi bya ntuze kanyombye yagira ngo akuna matata burya yari yavanye muri Lion King. Karya gasimba niko kabihimbye kabivuze kitwa akuna matata. Karavuze rero phrase ikomeye cyane kati j'ai tout ce que j'ai toujours voulu ici même. Mfite ibyo nashakaga byose kugira ahangaha. Ndabiyamye rero abantu bamamagara bambwira ibintu ibitakaragase. Ndabiyamye. Mbabarije. Hari abantu shaka kuva mu mwenda, ndashaka kuva mu mwenda abantu nemereye kuvuga kuri Paulo w'Itarusi. Paul de Tarse ariko yitwaga na Sauli. Paul rero bisobanura uropeti, nicyo bisobanura ubundi mu rurimi rwabo, mugufiya muto. Paul de Tarse rero fizikoma mu buryo bugaragara mu gihagararo. D'abord reka mvuge ni umuyahudi wo mu bwoko bwa Benjamin. Mu buryo bw'igihagararo Paul de Tarse yari mugufiya. Uzayibona mu gitabo cya Acte de Paul, n'ikindi gitabo cyanditswe n'umuntu bita Carlos Masters, nawe yabyanditsemo. Yanditse kuri Paul gusa, icyo gitabo kiri kuri Paul gusa, uwo mugabo witwa Carlos, kandi kiri free kuri ntuze kuri internet, ushakishaka azabwire nkimwoherereze. Yacyanditse abantu banga ubwo se yabwiwe n'iki Paulo uko yasaga. Muri kiragiye cya Paulo barandikaga nibyo Plato yavuze, barabyanditse kandi yaravuze Plato yarabayeho muri muwe 428 mbere yuko Yesu avuka. Hanswe Paulo wari uri hesho bundi. Paulo yari mugufi, akaba ananutse cyane, akaba ari umugabo ufite imbaraga, ufite ingufu, ukorana ingufu cyane, ukorana ibakwe, akaba yari afite uruhara, akaba yari afite n'ubwanwa bwinshi. Paulo yari wo mu muryango wa Benyamini, nkuko nababwiye, ni imwe miryango 12 y'Abayisiraheli, yari wo mu muryango wa Benyamini. Paulo yarize Itaruso iwabo, mu mujyi wabo yavukiyemo. Arangije kuhiga ajya kwiga ni Yerusalemu, yigishwa n'umuprofeseri w'umuhanga cyane witwa Gamaliyeli. Abahuraga na Paulo mu buryo bw'ubwenge bakavugana nawe, abahuraga na Paulo bahitaga babona ko ari umuntu wize cyane, sibyo? Muri buka afatwa aho biti Cesare, agafatwa akajya kuburanishwa n'umuprocureur witwa Festus yarumeye cyane, yumvise Paulo ibintu yavugaga. Noneho abwira Paulo ati, Paulo noneho urasaze, ubwenge bwawe bwinshi buragusajije. Uzabisoma mu byakozwe n'intumwa ibice 26 umurongo wa 24. Kubijyanye n'umuco rero Paulo yaratandukanye n'izindi ntumwa za Yesu Kristo, kuko Paulo iyo wavuze umuco, muco ntabwo ari bya bintu byo kubyina no kugira gute. Umuco en général, la culture en général ni ukuba warize cyangwa utarize. Niyo mpamvu université, ama bibliothèque, ama centre de recherche byinjira mu muco. Paulo rero yaratandukanye n'izindi ntumwa, kuko izindi ntumwa zo ntago zarize. Muri buka ba Petero na Yohana bafatwa muri Acte mu byakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo wa 13, ngo barabitegereza bo banaburanishwaga ahantu horoshye cyane kuko batari barize. Ngo babonye ubushizi bw'amanga bwabo Petero na Yohana, kandi bamenye yuko barabaswa batize,
batigishijwe baratangana cyane, maze bibuka ko babanaga na Yesu. Mbabarire, babonye ubushizi bw'amaga bwabo, kandi barebye bibutse ko batigeze biga barabaswa. Uzasoma mu byakozwe mu bice 4:13 baratangara cyane, maze bibuka yuko babanaga na Yesu. Intumwa rero barizira ntumwa zirimwe n'iriya na Petero wahawe kuyobora itorero barabaswa, ariko Paulo yari yarize. Paulo yari yarize. Muko rero bwe Paulo yari mugufi, yarananutse ari mugufi, agira ibakwe cyane, afite uruhara, afite ubwanwa. Iyo urebye muri icyo gitabo cy'uwo mugabo witwa Carlos Masters, yitwa Carlos Masters, sinzi impamvu yitwa Masters ariko ni izina ribaho da. Hari n'umuntu ndamusuhuje ufite umwana w'imfura witwa Master Dave, ndamusuhuze cyane mama Master Dave. Nuko noneho uyu mugabo Carlos yanditse mu gitabo cy'abantu, on vit venir Paul, l'homme de petite taille, à la tête dégarnie, dafite umusatsi, les jambes arquées, vigoureux, les sourcils joints, n'izi zijya komera nk'izi zanjye zihura gutya, joints, le nez légèrement acéré. Ngo twabonye Paulo atungutse, tubona n'umugabo mugufi udafite umusatsi, ufite ugendera imitego, ugendera amaguru y'imitego, jambe arke, ugendera ingufu cyane, ufite ibitike bijya guhura n'izuru rijya kwigondora rimeze nka beke, kwa kundi beke y'icyanira ibimeze. Paul rero nyine yarazwi uko yasaga. Paul yarazwi, ngiye kujya kure nakababwira ko Paul yari n'umwirabura ahubwo. Kubera ko Paul bigeze kumwitiranya muri byakozwe n'umwe na 38 bamwitiranya n'umwejibutiye, kandi abejibutiye barabirabura. Ibyo ngibyo simbijyamo. Paul yari n'umwirabura rero. Tugiye mu bintu byinshi cyane. Paul rero yavugaga indimi nyinshi, yavugaga Icyarameye, akavuga Igiheburayo, akavuga Ikigereki, akavuga Ikilatini. Yari afite nationalite ebyiri. Nanjye ngira nationalite ebyiri. Reka ngiraho na nirate. Ntimukajye munsuzugura muci inyuma mu bikare mujye kumbwira ko ndi umuswa nirirwa mu bintu bidafite shinge na rugero. Ntaho duhuriye jewe, mfite nationalite ebyiri. Ndi umunyakanada nkaba n'umunyarwanda. Paul nawe yari afite nationalite ebyiri. Yari afite nationalite y'Abaromani akaba n'Umwisirayeli, sibyo? Itini rya Paul nyine yari umuyuda kandi uri convaincu, akaba n'umufarisayo. Yari yarize za filozofi na literature y'Abagereki. Paul yari umuhanga mu bintu bya navigation na geography. Iyo usomye mu bice bibiri mu Bakorinto ibice 2:11 ngo kugeza ku 25, aravuga ngo ibihe bitatu nakubiswe. Abakorinto ibice 2:11 kugeza ku ibice 2, Abakorinto wa kabiri ibice 11 umurongo wa 25, haravuga ngo ibihe bitatu nakubiswe inga, igihe kimwe natewe amabuye, ibihe bitatu none ngiye guca karongo, ihe bitatu inkuge zaramenetse, imuhengeri nirirwayo. Ibyo bintu icyo kintu gica karongo, kuko Plato yari yarabyanditse kera muri kiriya gihe mbere yuko yasavuka muri 428 kugeza muri 440, kuko ngiye 448 aravuga ngo rinyora ete enome kinose nirire ninaje. Nuvuga ngo umuntu wari uzi byibura gusoma akabazi byibura koga yitaga barwaga mu bantu b'abahanga. Umuntu utazi ibyo bintu, atazi gusoma akaba atazi koga, bamwitaga nka yari analfabete, nk'ubu ngubu twita abantu batazi gusoma no kwandika. Paulo rero nyine yaraye imuhengerirwayo. Nta muntu ushobora kuba ari murengeri ngo yirirweyo inkuge zameneke atazi koga ngo aveyo. Paulo rero yari afite atu zose zimwemera kuba yakubahwa muri community. Yari afite yagendanaga abasirikare, afata abagishwa ba Yesu, byo simbyinjiramo cyane. Paulo yari umuntu ukomeye cyane. Paulo yari umuntu ukomeye cyane. Paulo rero ibihe by'ubuzima bwe bigabanijemo ibice bine, niko uyu mugabo witwa Carlos yabyanditse. Yavuze ko kuvuka ko kugeza ku myaka 28 Paulo yari umuyuda kandi ubishimikiriyemo cyo bita pratiquant, un juif pratiquant.
Pawulo ku myaka 28 kugera ku myaka 41 ku kigero nk'iki cyanjye yari wahindukiriye Kristo kandi ufite umuriro mwinshi w'imbaraga wo gukizwa gukomeye cyane nka kwa muriro w'umwuka. Pawulo guhera ku myaka 41 kugera ku myaka 53 yari umumisiyoneri, yagendaga ashinga amatorero, ugenda missionnaire itinérant, ugenda ushinga amatorero. Ariko abantu mumpamagara mumbwira ngo mve muri ibi ngimo ibintu ndimo mwumva byafite agaciro gakomeye, reka nkomeze. Yego yari umumisiyoneri umwitinérant guhera ku myaka 53 kugeza ku myaka 63. Pawulo yagendaga afungurwa ayandikira ya matorero yagiye ashinga kiri mu misiyoneri, akomeza ayabwira izangizaniko zose ko zagiye zikurikirana. Ku myaka 62 Pawulo yarishwe, ubuzima bwa Pawulo burarangiye gutyo. Pawulo narababwiye ngo mu bwami bw'umwijima Pawulo baramwanga cyane. Nabibonye ndi gusoma igitabo cya Alice Bailey yanditse igitabo cyitwa Retour du Christ wabo, gugaruka kwa Kristo wabo. Ari kwandika nabwiye ko Alice Bailey yanditse page 8840 ibitabo bitandukanye, ariko harimo igitabo kimwe yanditse cyitwa Retour du Christ. Mu magambo yanditse yaravuze ngo iyo abakirisito baza gukurikiza byibura iyo bakurikiza amagambo ya wa musharupantiye w'i Nazareti, ntibakurikiza amagambo akomeye ya Pawulo w'Itarusi, kuko ya wa musharupantiye w'i Nazareti yavugaga Yesu, ariko Pawulo w'Itarusi mu bwami bw'umwijima avuga ko ari wakoze umurimo ukomeye. Mumbabarire ntabwo aricyo bisobanura, ariko ndaza kubasobanurira impamvu yavuze gutyo. Nuko Yesu yigishe mu gihe cy'amategeko, yavugaga ibintu yigengesereye, ariko amaze kuzuka yamaranye n'intumwa iminsi 40, akora conference y'iminsi 40 ababwira iby'ubwami bw'Imana. Abonye intumwa zitari kubyumva, nibwo yihamagariye Pawulo, nubwo yari yamenye amaraso menshi cyane, amushyira mu murimo. Arangije kuko ubwo nabwo n'ubuhanga bw'Imana wo guhitamo abakozi, n'Imana yamisemo nanjye. Ubwonko bwangize uko butenze yawisemo kugira ngo bukoreshe. Hari undi mudamu uri mu Bubiligi yitwa Clarisse, nawe mujye mwitondere. Mwabonye ari umudamu mubi, mwabonye atashobora kuzenguruka amasupermarishe n'amanuze n'amashopu ashopinga imyenda myiza nawe, cyangwa akajya kubyida mu ntuze. Mwabonye atabishobora. Mwumvise akazi akora, mwumvise aruhuka. Abantu bafite ubwonko nka buriya rero muri no minsi Imana yaragiye ibarobanura, ibafata mpiri, irabigarurira kugira ngo bayikorere. Mujye mutuvaho rero, mutuveho. Ntabwo turabaswa, turi abantu bafite ubwonko butenze neza kurenza ubwanyu. Ngewe iyo nza no gukurira muri bihugu banarahimbye ibintu byinshi bikomeye. Sindi kwirata, ariko nk'ubu ngubu mbonye nk'umuntu uze nk'umuntu wize chimie organique neza, nkabona umuntu w'umwinformaticien mwiza, nkabona umuntu w'umumatematicien, twakwicara tugakora. Hari umukino nari naratekerejwe witwa jeu organique, aho kugira ngo abana bajye bakina damu bateranya ntuze batsindana, bakajya bateranya amantuze bateranya amakarbone, bagakora produit chimique bakayandika. Ukoze nyinshi cyane zifite n'agaciro akaba ari utsinda. Uwo mushinga nawo wahaye kugira ngo mutazanyita gicucu ruganzu, ngo nimpfa mfe narajyanye ibintu byinshi cyane mu mutwe ntarabibavuze. Uzaba ufite ubwenge uza umuntu wize chimie organique, kaza umuntu w'umwinformaticien mwiza, w'umumatematicien. Sidukeneye n'umumatematicien cyane, umuprogrammeur mwiza, n'umuntu wize chimie organique, n'abandi badufasha bakatugira inama. Bazampamagare mfite umwanya twicare dukora projet ya jeu organique, nayibasobanurira abashaka nk'umushaka muzatware ko nta mwanya mfite wo kuyikurikirana. Mutware mujyane, nimushaka kumumagana mu basobanurire ko twayikora, muzambwire twayikore. Hanyuma mu aba miliyarderi mugure yamazu mwajya kugura par credit, muyagure cash.
ntago turabaswa dufite ubwonko butenze neza. Bashaka kumenya ko dufite ubwonko butenze neza, uzabaze Alphonse Munyentwara. Alphonse yaranyigishije, guverineri Munyentwara Alphonse yaranyigishije. Hari igihe twajya duhuriye mu kazi igiye nko kumwereka nk'inganda nashinze muri za Kafunzo, Gitarama, inganda zitonora imicari igihe nazishinze. Ngiye kuzimusonorera uko zikora, tukigira nk'abantu bataziranye, nk'abantu uraho nanjye nk'abantu uraho, kandi tuziranye neza yarabaye mu professeur wanjye. Ura yarazikwigisha neza cyane, umuhanga cyane, yaranyigishije. Ngiye nagize amahirwe yo guca imbere y'abantu b'abahanga baranyigisha. Munyentwara Alphonse guverineri yaranyigishije, aranze. Ntabwo ngo se ndi kwirata noneho, aranze azavuga ko ndi kwirata. Ndi umuhanga giyewe, ntabwo ndi umuswa. Mpamagara uncige umpamagara ngo wabaye umugabo nk'abandi bagabo, ngo wagize gute, ngo urambwira iki se ku bwonko bwanjye butandukanye n'ubwawe? Nimba ubona imbere yawe ukabona yuko imbere ya hari imyaka 25 cyangwa 30 yo kwishyura inzu wafashe, uzanafashe na piscine, ufate n'imodoka, ufate n'indege, bakuzirike imigozi y'amadeni jusqu'à tes parties intimes, ku buryo utabasha no kurongora umugore wawe cyangwa kurongorwa n'umugabo wawe, ukajya urara ukorera amafaranga wishyura imyenda wafashe. Mumbabarire ngiye kuri, ndi kurangiza, reka ngaruke nongere seke. Imana ibaho umugisha. Satani rero nabwiye ko ari gutegura ijuru, sindi butindemo. Cyigisho cyagomba cyitwa ijuru bajyamo n'ijuru tujyamo. Uyu munsi ndabaye icyo cyigisho gitoya, natinze mbaganiriza ibya Paulo bitanze kugira ngo batazagumya kumpamagara bambwira ngo tubwire ibya Paulo yavuze kuzabivuga. Satani rero ari gutegura ijuru, aba yafashe bugwate muri iyi minsi yose, ari kubategurira ijuru azabajyanamo. Yesu nawe ari kudutegurira ijuru twebwe twamukurikiye. Haleluya, haleluya, haleluya. Nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kuratagera ibyago, kandi umucyo n'umwana w'intama umusumwe nzawinjiramo. Reka nigana abanyamurenge ko bakundi bajya baririmba. Haleluya, niko mvuza impundu. Haleluya, nzinjira mu murwa. Haleluya, ndi hafi kujyayo, umusumwe nzawinjiramo we. Nuko abanyamurenge baririmba. Abanyamurenge buriya sinababwiye ko ndabakunda, najyaga mbajyamo twiga muri kaminuza, nkagenda nkiyibikira umutwe ko ndi umugufi, ntibambone nkabagaramo kugira ngo ukuntu batera ibiporo nisekere ntegereje ibiryo muri restaurant ya kaminuza. Rimwe ngiye kumva numva my goodness, numva umwe atanze urugero, ateye igiparu cy'umuntu. Ngiye izina ngiye kurihindura kugira ngo uwo mugabo ni muremure cyane atazanyikubitira duhuye akankubita ikofe mu gihorihori, kandi afite imbaraga mu Rwanda, arakomeye cyane, ni umwiru ukomeye wa FPR. Nuko noneho ngo yagiye gukoresha inama aho bita Kibungo, namwise Tom Rwamushana. Yagiye gukoresha inama aho bita Kibungo, ubwo n'abanyamurenge bari gutera igiparu tutegereje ibiryo. Ngo ahageze aricara, abantu baricara nabo bategereje ko byumva avuga. Ariko muri iyo nama hakaba harimo abanyamurenge. Umusaza w'umunyamurenge atera urutoki aravuga ati, hari icyo nshaka kubaza. Bati kibaze. Ni wowe Tom Rwamushana bavuze ati, wovuze ko wanga abanyamurenge, notwe turakwanga nico nakubwiraga. Ati uvuze ngo iki? Ati wovuze ko wanga abanyamurenge, notwe turakwanga nico nakubwiraga. Ahita yiyicarira. Mujye muba directe mwijya hirya no hino, nicyo nkunda abanyamurenge. Ni mpamvu ni sense, mujye muba directe wica hirya no hino, undatira inzu, undatira imodoka waguze, undatira iki, wijya kuvuga ngo neretswe ibintu, ngo kandi ngo buriya ngo nabonye ngo wakora gutya na gutya. Toka
jya direct umbwire ibyo ushaka kuvuga n'ushaka kunyirataho nyiratero. Reka nkomeze. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Obadiya igice kimwe umurongo wa 4. Haranditse ngo naho watumbagira hejuru nk'igisiga icyari cyawe ukacyarika hagati y'inyenyeri, aho naho nzakumanura ugwe hasi, niko Uwiteka avuga. Ijuru Satani ari gutegurira abantu yahisemo abakomeye cyane, ari kubabwira ngo azabajyana kuri Mars. Abakomeye cyane ari kubabwira ko azabajyana kuri Mars. Aborohejeho gato ari kubabwira ko azabaha ikintu bita Neuralink mu mutwe bakayimuteramo. Neuralink ni nigeze kubabwira yiri guhimbwa n'umugabo witwa Mumbabarire, yahimbwa n'umugabo witwa Ntuze Elon Musk wa Tesla. Noneho ageze ku rwego rwo kubwira abantu ko Neuralink izajya guha orgasme à volonté. Orgasme, abantu batazi orgasme, ni kwa kundi uri mu byishimo uri gukora rapport sexuelle, bya byishimo byo kuri top handi umuntu agera agasohora cyangwa se mugora karangiza. Iyo Neuralink izajya guha, donc hari ahantu uzajya ukora, washaka ukajya ukiriza umunsi wisohoreraho. Titi imagine iryo juru Satani ari gutegurira abantu. Washaka ukiriza umunsi bakaguhereka ahantu ujya ukanda. Hari umugore wabikoze, burya babikoze ku bantu benshi cyane. Bari baramwerekanye yaracitse ubukutiro, bamwerekanye mubona nzongera mwereka, yaracitse ubukutiro ahantu urutoki yakoreshaga akanda aho hantu, kubera yuko uko yakandaga yahitaga ajya muri extase akajya muri orgasme akarangiza. Ngijuru Satani ari gutegurira abantu. Abandi akabica, akazabica agasigarana bakeya, agasigarana miliyoni 500 nkuko yabivuze, agashaka amarobo akabakorera, akajya bagaburira inyama zabo yishe baziseyemo amafu, bakayavanga bati nimurye mushyiremo amazi muteke. Abantu mushaka kumenya ukuntu bizaba bimeze, muzarebe filime yitwa Silent Green, muzamenya ukuntu ibyo bari gutegura iryo juru Satani ari gutegura. Muzarimenya. Rero ijambo ry'Imana ratubwiye ngo naho watumbagira hejuru nk'igisiga icyari cyawe ukacyarika hagati y'inyenyeri, aho naho ngo nzakumanurayo ugwe hasi. Nzakumanurayo ugwe hasi. Hari umugabo uherutse umaze iminsi, ni Umuyahudi. Mubabarire, ni Umuyahudi. Abantu bashaka kumva ibintu yavuze, hari wa mudamu nababwiye yitwa Clarisse yarabishyize mu Kinyarwanda. Abamufite nimero ze muzamwandikire biboherereze, uretse ko nanjye hari ibyo yanyoherereje. Yavuze, uretse ko ejo bundi yavuze noneho ibindi bidasanzwe, yavuze le 26 noneho ibindi bidasanzwe, ariko bigenda mu mujyi umwe. Avuga ko uwo bamaze bafite imbaraga zikomeye cyane. Bari abantu, ni Umuyahudi, yanditse n'igitabo cyitwa Sapiens, une brève histoire de l'humanité. Kivuga nyine ukuntu umuntu yavuye ku nguge akagenda yungururwa kamera uko ameze ku ngugu, none bashaka kumwungurura bakamugira robo, bakamugira umuntu un animal hackable, niko yabyise, a hackable animal, un animal ahake, donc bashobora gupirata bakagira nyinshi cyane. Uyu mugabo bitwa Yuval Noah Harari, ni Umuyahudi, avuga icyongereza cyoroshye cyumvikana. Abantu bashaka kumva ibyo avuga muzagende mwumve icyo yanditse n'igitabo ababwiye cyitwa Sapiens, une brève histoire de l'humanité. Igitabo kinini cyane, nakiguze ariko sindarangiza kugisoma. Nuko ariko ni umuprofesseur muri histoire muri université ya Yerusalemu, de Jerusalem. Uyu mugabo rero sibyo ari kwabamaza nyine ibyo bamaze kugeraho bitewe n'iki cyorezo tuvuyemo. Aravuga ati mwibagirwe ibyo kwitekereza, tugiye kuzatubatekerereza. Ibitekerezo byanyu tuzabifata bugwate, tujye tubayobora aho dushaka. Uwo dushaka ko agenda yiyahure, yijugunye mu ntuze agenda yiyahuremo. Uwo dushaka agenda yicundi agenda mwice. Uwo dushaka ko ikinga gikore. Ibitekerezo niko uyu mugabo yitwa Yuval Noah Harari. Ujye kureba Yuval Noah Harari, bisubire mu ujye kuri internet urabireba Yuval Noah Harari.
ari kuvuga ati mwibagirwe ibyo kwitekerereza, ubu twamaze kubafata nyine byararangiye, mwageze muri matrice yacu, tugiye kuza tubatekereza. Mureke gutekereza Yesu, gutegereza Yesu. Yesu ntabwo azagaruka, biriya byose ni fake news, niko yanditse, niko yavuze. Ntabwo ari kwandika, nta mwanya afite wo kwandika, ari kubivuga, gutanga amakonferanse. Yamubwira ko ari umuyahudi ufite doctora mu ntuze muri histoire, wigisha muri université ya ntuze. Ntabwo umuntu ufite doctora muri histoire wigisha muri université y'intuze apfa kuvuga ibyo abonye. Ari gutanga konferanse ahantu aciye hose, ababwira ati mumenye ikindi, ati ubu turi kwakira imbaraga, niko yavuze ati ubu turi kwakira imbaraga zikomeye ziturutse ku Mana yacu. Izo mbaraga zifite ubushobozi bwo kurema no kurimbura, niko yavuze. Ntabwo twabibabwiye, ntabwo nabibabwiye, hari igihe ntababwiye. Abantu mukangira umusazi, abantu bake batangiza umusazi bagacinya bakambwira ati Bosco tubabarire utubwire, ubuse ko giye mfite akazi nabigenza ngo nkajya nkamugira inama nti iwanya aho ngaho hari urukingo rw'Abashinwa, ugenda ubari gufata byibura nirwo ruzima muri izo. Urumva iyo intuze, urumva iyo contrast, ubundi ibintu by'Abashinwa bavuga ko ari bibi, ariko urukingo kuko agiye nari nzi banga riri muri urwo rukingo rw'Abashinwa, nabwo ntigenda bari gufata, kuko buri inkingo zazigabanyijemo ibice bitatu. Uko wabyita kose biriya by'amazina yandi na mamarike ntuze commercial, ariko ntuze principe actif irimo imbere yari gabanyijemo ibice bitatu. Hari inkingo, hari urukingo rwari rufite ntuze code ya rimwe, ntago wapfa kuyibona hari ahantu hishe. Urwo rukingo rwabaga ari solution salide gusa, ari amazi gusa arimo, baruteye abantu bafite bari kwibanga nk'abari abamondialiste, nirwo bateye, bagera bakifotoza ngo dore nanjye abantu nirwo babateraga. Hari urukingo rurimo ntuze ARN message gusa, n'urukingo rufite amakode bashyiraho rimwe, ariko bakaba bashyizemo amabanga y'uko bashaka kugukontorora, ukakora ibyo bashaka, ariko ukazaba muzima nta kibazo, nta kindi kibazo cy'ubuzima wagira kindi, ariko bashaka kugukontorora uko bashaka. Hakaba n'urukingo rufite izo ARN message, rukagira n'amaserire cancereze yo kwica abantu. Urwo ni rwo rero nyine rwatewe benshi cyane, ntabwo nirwa mvuga nsongera mbisubiramo, ariko Abashinwa, uzibaza impamvu Abashinwa, Abayisirayeli, Abarusiya bakoze inkingo zabo. Hanyuma nurangiza kugira ngo mbahe uburyo bwo gutekereza na mauti, ugiye kuri internet urebe icyo bita ntuze yitwa digo.com, internet ntuze website yitwa digo.com, urebe icyo bita depopulation plan, urebe noneho ukuntu abantu ze Abarusiya n'Abashinwa uko bimeze. Abarusiya n'Abashinwa ntibakorwaho, abandi bose tuzashira dushire, ariko Abarusiya n'Abashinwa ntibakorwaho. Kubera iki? Kubera yuko bazakora akazi gakomeye mu buhanuzi bw'indunduro, niho hazavamo ingabo miliyoni 200. Ingabo miliyoni 200 ngira ngo mbabwire ko zifite amarishari 200, zifite abakoloneli cyangwa se abagenerali miliyoni, cyangwa sinibuka neza, ariko urumva ingabo miliyoni 200 zifite imbaraga, zirimo n'abasore beza bafite imbaraga. Ntabwo aho hantu bazakoramo izo ngabo zo gukora umurimo wa nyuma, sibyo bashobora kwashoramo uburozi. Nabwiraga abantu mwe mwari mwangiza umusazi, nkabwira abantu nimba nyine ugomba kukonserva akazi kawe, shaka aho urukingo rw'Abashinwa ruri, ubari rwo witeza. Mungira umusazi. Nagira ngo tubabwire ko tugeze mu gihe nka cya gihe Abisirayeli bagezeho cyo gupfukamira ikimasa biremeye. Ubu none nyoko muntu igiye gupfukamira robo, kuko bakoze robo zibarusha ubushobozi, zigomba kubatamika, bagiye gupfukamira robo bo biremeye. Nicyo gihe tugezemo. Uzi byabaye Mose avuye ku musozi Sinayi agasanga Abayisirayeli bapfukamiye robo biremeye, yahise ayifata arayisya, yari ikoze mu nze mu izahabu, arangije atoba amazi ashyiramo iyo fu arayibanywesha. Abantu bose bayinweyeho ntago bageze intuze ikanana. Uruta Mose rero agiye kuza, uruta Mose ari we Yesu Kristo.
iyo ntuzi icyo kimasa gishyashya cya zahabu cyitwa intelligence artificielle n'amarobo yacyo abantu biremeye agiye kubisyana nabo. ntago ndenze aho ngaho ya sigaye mvuga amagambo menshi ariko biba biryoshye, mba numva nanjye bindyoheye kubivuga. hari ijambo rikomeye cyane ufite ryo ibintu byose ubugome bwose riba mu Giheburayo cya kera. Murabizi ko Igiheburayo cya kera aricyo kinakoreshwa mu maneko bw'Abayahudi bwo muri Mossad kira kigo cy'amaneko cy'Abayahudi bakoresha Igiheburayo cya kera. Hari mu gitwa Tikkun Olam wanikata bagashyiraho i, bagashyiraho ka, bagashyiraho u, bakageraho n na, bagashyiraho o, bagashyiraho r ndende, bagashyiraho a, bagashyiraho ma. Ngo bivuge mu buryo kugira ngo n'abandi bankurikira babyumve. Tikkun Olam ni ijambo risobanura ngo repair the world, réparer le monde. Iri jambo niryo riyoboye umugambi satanike wose, niryo rikora intambara, niryo rikora ibyorezo, niryo rikora amagenocide, niryo ritanga iki kinyoma cya environnement, niryo abari abayobozi bakomeye cyane bose bari abatari bavugiramo, niryo bantu papa yavugiyemo yandika rwa rupapuro rwitwa Laudato Si ruvuga ngo isi yacu tuyigire nshya. Niryo amuririmbyi Michael Jackson yaririmbye kera avuga ngo make a better place for you and for me, there is a place buriya nicyo yavuga, ni Tikkun Olam yavugaga kugira isi tukayambera ikaba nziza, abadafite umumaro kuri isi tukabica tukabarangiza, tugasigaza abantu 500 bajya batiyambera bakabaho, ababemereye kurongorana bakirongoranira, abirirwaga bikandira ntuze bisohoreraho bakirwa bikandira bisohorera bameze nk'ibisazi, abandi bakajya batamiye bakajya bazana ibiryo aho ngaho bakarya bari muri cas de concentration. Ntabwo mu byumva ibintu turimo. Iryo niryo juru Satani ari gutegurira abo yahamagaye, abo yatoranije. Reka mbasomere ijuru. Haleluya. Reka mbasomere ijuru umwami wacu ari kudutegurira. Mwumvise ko irindi ari repair, kurepara, gusanasana, repair the world, gusanasana. Ibyo Satani ari gutegurira abantu agomba gusanasana, kandi ntabwo abantu bose bazari kwirwamo bitewe n'ubukene afite Satani. Bamwe azabica kugira ngo abasigaye abagaburire, noneho bajye birirwa bakora ibintu nk'ibyo uretse ko ibyo bintu Imana izabibatsembera hejuru byose, izamanuka nk'uko Mose yamanutse ibarishe bapfe bashire barimbuke. Ariko reka mbasomere mu byahishuwe ibice 21 umurongo wa mbere kugeza ku wa 3. Aravuga ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja itakiriho. Haleluya. Mbona ururembo rwera Yerusalemu rushya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguye nk'umugeni urimbishijwe umugabo we. Numva ijwi rirenga rivugiye ku ntebe ivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nayo. Kera Yesu yari umukozi w'umuhanga, kandi bineza byari byo kubana n'abantu. Satani agenda abivangavanga, ariko noneho agiye kugaruka kubana natwe. Yesu twizeye. Haleluya. Agiye kugaruka kubana natwe, kandi ibintu byose azabihindura bishya. Ntabwo ari azarepara, ntabwo azasanasana ngo iminsi y'icumi, ahubwo hazaza ijuru rishya n'isi nshya, bya kera biveho n'inyanja zazikiriho nk'uko tubifite uko nguko. Hari umuntu muri Betaniya ngo ijuru rishya n'isi nshya n'iby'ururembo Yerusalemu, ibya mbere bizaba byashize, ndetse ibya kera bizaba bitakiriho. Reka mbabwire ngo ijuru tujyamo n'ijuru bajyamo biratandukanye. Nabibasobanuriye. Satani ari gusanasana, ari kuremarema, ari kubeshya. Bamwe nzabajyana kuri nta, abandi nzabajyana ngaho, abandi nzabajyana ngaho, abandi nzabica, abandi nzabaha ibingibi, abandi nzabagira gutya, abandi nzabagira ibigoryi mujye mwirwa mwisohoreraho, mwimeze gutya mwasohoye ibirimi mwisohoreraho.
ahantu ninjye mbanzanira amafu y'abandi nishe murye muhage mukomeze mubeho. Iryo juru niryo ngiryo. Uhisemo iri hejuru, uhisemo Tikkun Olam cyangwa uhisemo ijuru rya data twese wo mu ijuru. Reka dusenge. Mana turagushimye turaguhimbaje, uri mwiza, ubere mwiza gutegereje n'ubugingo bwo gushaka. Ndagushimye kubwi iki cyigisho uduhaye cyo kwigisha, reka abantu bacyumve kandi basobanure icyo twagishatse kuvuga, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.